bishura yesu azoba yipfiri ese wacyo ku muntu yabaga yeje kibishimbo bye akese ibyo bigori aka ese n'untanagaye nabo mbaza inyaka nabavuga inakinja yee ese muri iki gihe yesu abapfuye tuba dusigaranye nda mwana w'imurenge butwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge kanyamukwe ngo w'imurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge kanyamukwe ngo w'imurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hatoto tibagirwa iby'imurenge No. Yeah. Uyu nindu bambwe nabagombe agashinyaguri kwawe agakubitwa ibipfunsi nishira Pasaka nyine yarashize inota kigenda uko abandi ko barajya kuri Moriza mana yanjye we iki ni igihugu se amaraso ya Yesu ni meza amaraso ya Yesu ni meza we amaraso ya Yesu ni meza arabohora we amaraso ya Yesu ni meza dushima ya maraso ya Yesu yatubatuye twirata yo maraso ya Yesu yagaciro we mana we iteka nzahora nyashima we iteka nzahora nyarata misozi ipfuye ubusitogirigwaho umukutano yewe n'imisozi idafite maze nk'uko muri iyi ndego bahavugirije umukunga wa pasaka twibutse gupfa kwa Yesu yowa awa yo ndore mwana wa ma waramutse buraho hujutse ute kera ko mbambona wacyomose nashashaje noneho babanaga bari bampaye ifoni ngo yirirwane ese bari bagi gusigiye batambaga bakanagira n'amakuzungu sigaye nkabika ndimo kwama nkabika hano barakubonaho baguhamagarira nukoga aho ko mbambona wacyomose butarashye oyaye pasaka yabaye eh pasaka yabaye ibyimpa niko mwana wa noneho kandi nje uhagarikira kanisa rya mbere bantu uyu mwana wari guhagarikira zakariya yagiye tamba aho aho umwana agiriye mu bubirige tari mu gukoza amaguru hasi umwana ngo aribe cyo kibazo yagize umwana ngo aribe rijike ntari kuruha kandagira rimu kwamagira gutya kagiratya amaze kugura makota ye tiyageze agendaga kubera ikoti rimwe yagiraga uriya gaba rimwe mu kwiteranya zakariya n'ibyimana byakaje bihu yagiraga ikoti rimwe noneje ubundi ngo aguri rya kabiri taka ikicara arimo kwamagira atya agasohoka gasa inzu n'umuryango inzu n'umuryango oye nanje nabyutse neza yee tuhaye ubuntu kuntu nabaye bambwiye ngo zine rirabaritangiye ariko noneho iyi karivante dore dore mwene ma ukuntu wanigirije dore none ewe wa mana wapfuye yari ese sinakubwiye amakuru oyaye tuno dukutaye nagutumira yoherejeje bombe marina karaza sindabona ifaranga ziryoshye nk'izayi nagutumira oyaye ejo bundi hari urwo yampaye mu minguru mukate nari ko mureba ngo umwana avutse uwo munsi Usari urufaranga rwa ina gutomera urimo kwa magwisobanura muzindi gute nariko nkora mu mukama rugaraga ukabona nyakwari magwisobanura nkavuga turuno rwa ina gutomera bayi nararumba hari urundi nkibitse nanze kurukora munza nkumandure urubike kure aho none se ni pasa kana no ina kicha ukwipasa ka urayiro rute dore umujogi waba nuko kuva nabaho nkagera ino muri iki gihugu nibwo nkibona pasa oya twicara ha pasa kirageze
twicara hano ese turanishara nje bwo ko ndanagira ngo ndebe ukongerayo oya yuragenda turicara se birakunda nukwicara nikuryaga kwanje ndakigira umugongo ni wa mugongo ukibura yego nuko kwanje yo waraboze se ndasigara sigenze kwicara nkamera nkibata ibyo impamo yewe eh dore dore abantu ko bangize noneho banguriye ngo turato twumweru ko ndabona wacomose noneho dore ganaje ese nawe numweru anabambwa ati ipasaka gayabaye ariko none yisi pasaka twabyitiranyije yirabapende kose nayo giri umunsi wo gupfa twambara umweru umunsi wo kuzuka kose iyo harameza gisigaye umunsi wo kuzuka tuzambara iki umunsi wo kuzuka bizobiri ariko mana yanjye nukoga nuko inakica none iyo karuvati yewe ugerageze ibe nkuvuga ijambo neza kuko iyo karuvati wese nubwiriza nabi umugabo gumwe yigeze gusobanura igiswahili aho noneho ngo arangize ese nakubwiye ndahagarikiramo ni mu giswahili ni mu giswahili nicyo ndi mu gushobora noneho ngo amare gusobanura aba baramaze ati siyo asobanura ijambo baramaze ati iryo jambo usobanuye ni irinyabake arabwira ati bimwe nzambabesha ati nuko manzi ko ntawumpakanye nanje nuko bimwe ndagenda nyine mbapfundikiranye umwana Tereziya ngo baherutse kumutumira ngo aje kubwiriza kandi ngo abwirize mu Kingereza abino ngo ashike yamavuga ngo akamavuga bimwe ngo akabona ko barebana kandi gabino gabarasome sinkaba ni bimwe bya wa mugabo ngo baramubwiye ibi by'ibyongereza ngo goyinge ngo aje kuyisoma ngo aravuga ngo gwing Tereziya nawe niko yobiso Tereziya yarambwiye ati mwana wa data ati narashitse nkaza ndeba ngo imbeba yabyaye umuhungu ibyimpamo mu bukwe bw'abandi none iyi pasaka dore undeberega ibyino dore uko abandi bose bazindutse bagenda bamwe birukwanse bahetse amashakoshi bagiye gucuruza ngo turi muri pasaka dore naho zimbabwira dese iyi pasaka tuhaye twitegura abakristo bose bagiye abenshi bari iyo ngiyo ese wowe iki gihe tubona abagaye none se baricara hano ngo binjire pasaka ntabyo kurya biri mu nzu nibamara barye bishyura amazi yabandike ntabishyura yesu azoba yipfiri ese wacyo ko umuntu yabaga yejeje ibishyimbo bye akeza ibyo bigori aka ese ntanagaye nabo mbaza inaki nabavuga inaki nja ese muri iki gihe yesu abapfuye tuba dusigaranye nde abadusigiye nde niwamwukaga baradusigiye umwuka ariko umwuka udafite nyirawo nawe kuriya ndawu urajenje ubuje ubuhaho ubufashe nk'uko ubuhaho kitakita mu kirere nyirawo adahari uwo mwuka gituma hatagiye umwuka ngo asigare dusigarane nawe nanone gakurya umuntu ni umwuka umwuka ukabi umwuka ariko si umuntu icyo gituma gakurya umwuka ukuvuyemo uburi kibiribiri umwuka iyo kuvuyemo uko umuntu agizwe n'umwuka noneho nicyo gituma umuvuga butumwe yamara akagenda te agasiga umwuka umuntu ari we mwuka ye noneho umwuka gani uri mu kugenda agasiga umubiri ese uwo mwuka uri mu kujya si ibi ngibi byo guheza umuntu igiti mu ikanisa ngo nuko afite aka uko gananje batangiye kumva aho bumviye ko inagotomera yatangiye kohereza udukuta kera ngo ni mpagarikirika nje ndabizi nigeze mpagarikira nje wina kenshi mukecuru umwe baramubwiye ati mukecuru uhaguruka usenge arasenze ngo ageze hagati y'amavuga ngo koma shitani bigenze gute ati biranga mukecuru bigenze gute ati bisibyanje namukunda no kuguma kunjya ari bana ariko sibyanje oya habe naje sibyanje by'impamo hari utari hari nka wa mama nayo yawe inakica hari ho bimwe nza nibasa kavuga ati se mu gihe twaraye tuzi ngo Yesu arapfuye aho abantu tukaryama tugasinzira ngo Yesu arapfuye nyine twamba dusigaye twenyine ngo dusigaye gute ariko itangazo bizogwira ngo badusigaye umwuka uri he aho nawe ubona oye uri he aya yeje ntawe mpambona kurya Yesu yewe Yesu yahozeho cyokoze kandi ngo azonahora ariko mwana w'ama hano hari nibintu ndimo gutekereza ariko yapfuye biba bishanze abantu ni umwana birato wamuvuga ngo Yesu abambwe kandi turi mukubona ngo bamwice ngo abambwe asigarane iki turi mukubona uyu mutima w'uyu mugabo uyu muturanyi wiwawe
ndimo kumukeka ko ashobora kuba afite cyapana na pirata iriya nabi niyo ko bapirata ngo kandi ngo baraba ngo bamurekure kabaraba gute pirata kuriya neza afite cyapana n'uyu mugabo kandi uriya mugabo urumukurebi naba afite ari mu gusa n'uwakozwe mu nabi narahumiwe umugabo uzaba amwicara yarakaye nta wuzu uvuga umwana yavuga gatema umuntu yagira ngo avuga gatema ejo bundi yaciye urubanza abana babiri ngo bari bafatanywe ibintu bitemewe noneho bamujyana ngo kuburana ngo ashike yamavuga ati umwana uyu muzu kuri uko azakari yamavuga ati nibahambire abandi tiwe nta na gasoni turino uyu mwana ari hano ko turagira ngo asome turebe ko hari icyo azomarira aba ngo nibatemo turamugira ati nyabo na tafazari ariko bakurikiranye neza basanga ashobora kuba afitanye isano na pirata igihe ba pirata turabamenya ubunyine pirata gari sekuru turabamenya ubunyine bose ubunyine Yesu n'uyu muzu kuri uko azakari ni gutya bafite ba pirata ategeshya zakaria ese noneho aho ya bundi nahuye na mwana wiwe na Stadia arambwira atariko inafika ndagiye ati uri mu kubona ubwizi wo mwashya afite yamubwira ndaho kuba mwizi ari mu kuguma akaba mubi aba bana ni kuri gabanye ni w'umuntu bazacyu umugani ngo akamuga karabita gatuye aba bana zirahe na Zaburoni noneho banyambitse udusogese turesha n'umukaba dore nababwiye ati nibanshakira isogisi zigera aha barambwira toye atambarizi nizo zijanye n'ikirato ndaburana n'abana ndabwira ati nimumpeze ngo ndukubite ngo twamaduhekera hano kariya kurabona ategera ibyo uhavuga none harashoreza ariho hashoreza n'umusatsi ejo bundi gaburya aherutse muhira yagiye gantu wabonye ko twamuhishe ko inagotomera yahamagaye kandi yagarutse none ngo duhure ejo bundi ndamubwira ati ngiye gufata urukuta inagotomera yohereje ariko mwana wama na uzikora mu ibyimpa mu yamahindura isura zakariya n'uwo kubwirirwa ngo oherejwe urufaranga yamahindura isura none ubu karacya ahantu hose uko tubona zino nzu ziri hano izi zose yarazibonye ati izi nzu ni za matakayu ndamaze ati se byagenze ati nyina gutumira akaruhereza ntahaye yitsa arimo kwama yohereza kandi ibyimpa mu yari yohereje majana yombi ngo nitegure ipasaka nizo bano bana zirahe na Zaburoni ba nabahaye baragenda bangurira mu kirato mba nkumeze neza nyine ndagaragara none Zakari ariko Zakari ntazoroga oya ye kuriya kuroga ni mama wazo yaroze kera ibirafata gusa inaka nje none iyi pasaka ngahumbwira ese babana burya mwana watabari barahabibara narimbasize inyuma nababwiye ati tugende tuje mu ikanisa ariko bariya bana baraje ko barigira na bari mu kugenda matandi ibintu by'imana nibwo bakivi muhira singira ngo abana nibwo bakivi muhira ntibara bari mu gushikira mu ikanisa oya yinoga nti wewe ntuzi ubimenye ibo nibwo bakigera gahano ibyo abandi bavuye ho kera ibo babirimo ko baragenda basubira mu by'abandi baretse ariko nyine bisaba kubegera kabegera tukaza tubaganiriza tukabereka igihugu iki si igihugu cyo kurereramo narababwiye ati muzoze kuramutsa shenge nari nababwiye bashitse gico bundi bari bakinaniwe ndababwira ati inyogosenga tuya ariko nyine bari bakihaye bagira nari navuze ati mu minsi mike ndabazana baze kukureba wa munsi wageze muhira usanze basohotse nti bakirega ama mu nzu yawe batanze nayo nagotomera ubu nyine irashushe ariko mayina azaba irashushe turimo kwama dutarama n'aba bahungu turimo kuryama zirindwi ntarungu ntacyo turimo kuryama zirindwi ariko ni ukubereka igihugu tukabaganiriza ariko matakayiru wa mama nageze kuri uyu musozi noneho ndatona abantu bagiye kumukutana noneho mukutana ukazubera nk'aha hari hakurya hari ni nka Ebenezeri noneho ye hari hakurya hari mu mazu y'abantu noneho bakazakubita ingoma hano nimugoroba bakavuza n'amapende noneho bagashyiraho kiriya cyuma isenge iyi mirambi imana ikavuga iyi mirambi iri hano neza birasa ni muhira ni nk'amabuye y'itoroshye imana ikavuga imana yo mu ijuru ikavuga babana bari hehe
narimba bwiye ngo nibaze tugende uko nabo baraje ibyimpamo baraje abana se bataramenye no baraje nuko dore ko basigaye bagenda dore ese no no abana basigaye bambara udupatara tumeze nk'agahuzu k'umwivuri urandebera nawe nk'azirayi naza buroni dore amasande niko zira iyo ni ipataro cyangwa ni umupira washizemo amaguru dore barakoze babaye basore cyane.